kuguruka nkabyuka nkabaduka nkabaye izo envelope reka nkubwire burya mu Rwanda dufite ibikoresho byinshi ikingenzi kigenerwa cyane kandi kitangiza ubuzima n'ibidukikije envelope y'iwacu mu Rwanda made in Rwanda yatuzaniye byinshi ariko envelope yaje ari umwihariko envelope number 1 envelope number 2 envelope numero 3 envelope numero 5 envelope numero 6 envelope numero 8 envelope numero 10 envelope 12 14 16 25 Big Mandazi, Simono Mandazi, Big Brady, Media Mubredi, Simono Brady, Simono Simono Brady. Hey, Envelope, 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 Amvirope akamaro kayo nta munyarwanda utakazi abacuruzi batayifite ntibacuruza abajya guhaha ntibayibagirwa dukore amvirope dushishikaye zidufasha kunoza isuku ya buri munsi na utarayikoresha yikoreshe buri muntu wese agira inshuti imuhora hafi mu buzima bwa buri munsi iyanjye yo ni bonasi bonasi yabazaniye amvirope dore ngiyo papa baga yagisimbura amashashi muhinzi mworozi ikoresha iyo amvirope agaciro kayo ntigahambaye buri munyarwanda wese uko yishatse yibonamo amvirope